amateka ya Philippe Mpayimana ushaka kuyobora u Rwanda. Philippe Mpayimana uyamaza nk'umukandida wigenga ku mwanya w'umukuru w'igihugu, yavutse mu mwaka w'1970, avukira mu karere ka Nyaruguru, icyo gihe hari muri prefegitura ya Gikongoro, gusa yakunze kuba mu karere ka Bugesera mu burasirazuba bw'u Rwanda, ubakaba ari naho atuye, arubatse, akaba afite abana bane. Philippe Mpayimana ni umutware w'Amahoro Jacqueline, basezeranye imbere y'Imana kwa 15/19, ariko bari basanzwe babana, aho basezeranye mu mategeko mu mwaka 2014 ubwo Mukoboza aribwo Philippe yafataga irembo. Philippe Mpayimana uyu mufasha afite ni umufasha we wa kabiri, kuko amakuru avuga ko mu mwaka 2012 yatandukanye n'umugore we wa mbere bari barashakanye. Bwana Mpayimana yize amashuri yisumbuye mu rwunge rw'amashuri Save, Groupe Scolaire Save, kaminuza yize i Nyakinama mu ishami ry'indimi n'ubuvanganzo nyafurika. Akirangiza amashuri yisumbuye yakoze itangazamakuru, aza kugira uruhare mu gutanga izina ryiswe televiziyo ya mbere y'u Rwanda ubwo ari mu mahugurwa mu Bubiligi mu 1991. Ikiganiro cye cya mbere yateguye mu izina rya TVRI cyerekanaga uko wateka isombe ku batabizi. Mu 1994 yahungiye muri Congo Zaire, akomereza muri Congo Brazzaville, akomereza Cameroni, hanyuma ajya mu Bufaransa. Muri ubwo buhungiro yahuriyemo n'ubuzima bwamugoye bwanatumye abyandika mu gitabo cye, aho yagarukaga ku buzima bugoye yagereranyije na Karuvariyo aho muri RDC yari kiri Congo Zaire. Mu Bufaransa aho yaje guhungira nyuma yabaye imyaka 13, akomeza no kwiga, aho yasoje amashuri ye makuru abona impamyabushobozi zihanitse mu iyigandimi, mu itangazamakuru no mu bumenyi bwo kwigisha amateka, ubumenyi bw'isi n'uburemboneragihugu. Ari mu buhungiro yabaye umunyamakuru w'Imenagitero mu burasirazuba bwa Congo kuri radiyo yitwaga Gatashya, ku buryo yasuye inkambi z'impunzi z'Abanyarwanda zose zari muri Congo no muri Tanzania hagati y'1994 n'1995. Mu 1995 yakoranye na HCR y'Igoma mu bukangurambaga bwo gutahuka ku bushake kw'impunzi. Muri icyo gikorwa hari imiryango yifashirije ku giti cye, ayishyikiriza Croix Rouge igaruka mu rwa Gasabo. Ubwo impunzi zari ahitwa Gitingitingi, Mpayimana yaharaniye ubutabera mu isaranganywa ry'imfashanyo z'ibiribwa ku mpunzi, ahera mu murenge we yari atuyemo witwaga Nyarugenge aho mu nkambi, agera ku rwego rw'akarere aho yitwaga Komine Ngenda yumvikanisha abaturage, ariko ageze ku rwego rw'intara, iyo ntara bayitaga Kigali Ngari, wayoboraga inkambi ariwe Koloneli Renzaho Tarisisi. Ntiyamwemereye ko umushinga w'ubutabera ukoreshwa mu tundi turere no mu nkambi yose. Ibiri mu byamubabaje, atangira kwandika igitabo avuga akarengana abanyantege nke bahura nako bari muri ubwo buhungiro, ibya byise ngo Abanyarwanda hagati y'amenyo n'ururimi. Mu 2003 ubwo yari muri Kameroni yamenye ko papa we yaguye mu nkambi Kisangani, ariko mama we n'abarumuna be bagarutse mu Rwanda. Ko kugaruka mu Rwanda byabaye nyuma y'igikorwa cy'ingabo z'u Rwanda zagiye gucyura impunzi mu 1997. Ibi byamwongereye urukundo rwo gukunda urwa Gasabo. Mu 2005 ubwo yari amaze gusohora igitabo cye cya mbere, aho yari mu Bufaransa yashinze umuryango witwa Tuza waharanira ubwumvikane mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari. Mu 2011 yagarutse mu Rwanda ava mu buhungiro, aza kubaka urwa Gasabo. Ntiyumvikanaga muri politike, ariko agatanga ibitekerezo byo kubaka igihugu, by'umwihariko haranira ko Abanyafurika babana mu mahoro, cyane cyane haboneka uburyo ingaruka z'ubukoloni zitakomeza guteza intambara. Yanagize mu mushinga wo kunga ubumwe bw'Abanyafurika. Mu 2017 yiyamamarije kuba umukuru w'igihugu, ariko aza gutsindwa amatora, aho yaje ku mwanya wa kabiri n'amajwi 0.7%, wabaye perezida ni Paul Kagame n'amajwi 98.79%. Frank Habineza yabaye wa gatatu n'amajwi 0.48%. Nyuma yaho mu 2018 Mpayimana Philippe ntiyacitse intege, kuko yagaragaye mu bahataniye kuba abadepite ubwo yiyamamazaga ku giti cye, nabwo ntiyabona amajwi amwinjiza mu nteko ishinga amategeko. Muri uwo mwaka kandi yatangaje ku mugaragaro ko ashinze ishyaka rye bwite yaryise Parti du Progrès du Peuple Rwandais, ryari rigamije iterambere ry'Abanyarwanda, ariko ntabwo yakomeje kumvikana ku ruhando rwa politiki. Mu mwaka wa 2021 inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 12 Ugushyingo muri uwo mwaka, yari yowe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, yamugize impuguke ishinzwe ubukangurambaga muri Minisiteri y'Ubumwe n'Uburemboneragihugu MINUBUMWE. Mu matora y'umwaka wa 2024 Mpayimana Philippe yongeye kwiyamamaza kuyobora u Rwanda,
akani mu bakandida batatu bahiswemo abafite umushinga yise indi ntambwe. Uyu mushinga afite yise indi ntambwe yanawanditsemo igitabo, usibye kwandika igitabo yabitangiye kera kuko ubwo yari akiri mu mashuri yisumbuye mu mwaka wa gatanu yatangiye kwandika ibisigo, nyuma akomeza kwandika ibitabo. Ingingo yanditseho zirimo guharanira amahoro, gukunda igihugu, inkuru z'amateka n'imishinga ya politiki. Ubwo bwanditse yarabukomeje akamaze gusohora ibitabo bitandatu byose, akaba yarabisohoye mu macapiro yo mu Bufaransa, hakabamo bitatu yanditse mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ibyo bitabo bitandatu, icya mbere kigaruka ku nzira y'umusaraba, impunzi zahuriye muri Congo mu gihumbi 1996, kikaba mu Kinyarwanda n'Igifaransa. Icya kabiri n'ibisigo byerekeye urukundo, gukunda umubyeyi we no gukunda igihugu cye. Icya gatatu n'u Rwanda rureba imbere heza, igitabo yanditse avuye mu Bufaransa ubwo yagarukaga mu Rwanda akazenguruka igihugu mwaka 2012 avuye mu buhungiro. Igitabo cya kane n'umushinga wa politiki y'isi indi ntambwe, aya nawe yashingiyeho kwiyamamaza muri uyu mwaka 2024. Icya gatanu n'u Rwanda amahoro iteka, aho asesengura uburyo ingengabitekerezo ya jenoside yakorewe abatutsi yatsindwa burundu. Igitabo cya gatandatu ni umushinga wo kurema Leta Zunze Ubumwe za Afurika. Kuri ubu ashaka kuyobora u Rwanda, afite umushinga yise indi ntambwe nk'uko twabibonye, ukaba ukubiye mu migambi 52 afitiye u Rwanda. Iyo migambi niyo azakora naterwa manda ya 2024-2029 nk'umukuru w'igihugu. Iyi migambi niyi ikurikira: mu biro bya minisitiri w'intebe azavugurura inzego za leta nyuma y'imyaka 30 zijyaho mu buryo bwo kurema igihugu bundi bushya. Yiyemeje kuvugurura ngo ingengo y'imari ikoreshwe neza, nibura u Rwanda rwunguke 30%. Mu buhinzi, ubworozi n'uburobyi, azahagarika ubwubatsi bw'inzu imwe ku bibanza bishya kugira ngo ubutaka buhingwa n'abanyarwanda buboneke, abaturage bitoze gushyira hamwe ngo bubake inyubako zigeretse. Azongera ibiribwa, ubuhinzi bw'umuceri, igipimo kikagaragazwa no guhaga kw'abanyeshuri ku ishuri. Azakuba inshuro 10 umusaruro w'ubworozi, azatsura inganda ziciriritse z'abaturage, inganda nini zikishakira ubushobozi kwazo aho kurambiriza ku baturage. Azateza imbere uburobyi no kurya amafi, akagura ubwato buroba mu nyanja y'Abahinde. Muri minisiteri y'uburezi, azaha uburenganzira ku nguzanyo abanyeshuri bose bashaka kwiga kaminuza, igacungwa neza ikanatangirwa igihe. Azita ku korohereza abanyeshuri imibereho, gutegeka ibigo by'abanyeshuri guteganya aho babika ibikoresho no guteganya matera aho kuzituma abanyeshuri. Inama z'ababyeyi zagira ijambo mu kugenzura ukuri mu bikoresho basabwa. Muri minisiteri y'ibidukikije n'amabuye y'agaciro, azarobanura ibishingwe no gutsura inganda zibisubiramo ibyuma, impapuro, ibirahuri, plastike n'ibibora. Azakomeza gutsura inganda zitunganya amabuye y'agaciro. Muri minisiteri y'imari, ubukungu n'ubucuruzi, azagahunda umurimo w'ubukomisiyoneri mu Rwanda, bagasora kandi ntibagongane. Azongera ubwinshi bw'imirimo isora, imirimo iciriritse igahabwa gahunda aho gufungwa. Azatsura ishoramari rya Afurika mu Rwanda, atangiza imishinga iri ku rwego rwa Afurika nk'imihanda mpuzamahanga n'amaguriro mpuzamico nyafurika mu Rwanda. Azahagarika igabanuka ry'agaciro k'ifaranga ry'u Rwanda, yongera umusaruro w'ibikomoka ku bworozi n'uburobyi ndetse n'inganda zisubiramo ibishingwe n'amashanyarazi n'ibindi. Azatsura ubukerarugendo bwo mu cyaro, aho buri murenge uzagira hakirirwa ba mukerarugendo. Azahimba agashya ku bukerarugendo mpuzamahanga ku musozi wa Congo Nil, aho yavuze ko Imana yahagaze ikagaba amazi mo kabiri. Akazanashyiraho n'umuhanda wahuza amasoko ya Rukarara na Sebeya. Azongera za etaje kuri Kigali Convention Center nka metero 400 ikagera mu etaje 10 ya mbere muri Afurika yose. Zigara inganda mpuzamahanga ngo zimukire cyangwa zigaba amashami mu Rwanda. Azagabanya inyungu z'amabanki munsi y'10%. Azongera uruhare rw'abaturage mu micungire y'amakoperative. Azakoreye ikodeshwa ry'ubutaka bukaba umutungo bwite w'umuturage, ari nayo yavuze ko ariyo nzira yo kubukoresha mu bubanyi n'amahanga n'abanyarwanda bo mu mahanga. Imiyoborere ya za ambasade igomba kuzarushaho kubanisha neza abanyarwanda batuye mu mahanga. Azongera uruhare mu gufasha ibihugu by'amahanga gukemura ibibazo bibahangayikishije. Azategura umushinga mu gutegeka ibihugu byose ku isi ku baturage bayisanzureho mu miturire bubahiriza amategeko ya buri gihugu. Azategura ihuriro ry'Abanyafurika ariryo African Day mu buzima, umuryango n'uburinganire. Azigisha abaturage kutarenza imyaka 3 ku mugore. Azagira umwana na nyina ishingiro ry'umuryango. Mu gihe cy'amakimbirane hagira umugore ufite umwana uzungagizwa. Azahagarika gutwita byemewe n'amategeko mu gihe cy'ibyumweru 12 nyuma y'isama.
azavanaho itangazamibare ry'abangavu baterwa inda ugatangaza imibare y'abagabo bazibatera n'abahohotera abana, azatuma abana bose bavuka bareshya mu muryango, aca imyumvire y'indahekana, ahubwo habeho kwegeranya imbyaro abana bakererwa icyarimwe, ni nabyo biha umwanya umugore kwinjira vuba mu mirimo ngengabukungu atararenze imyaka 35, ibikorwa remezo n'itumanaho, azubakira abaturage inzu ziciriritse zigeretse imwe muri buri mudugudu, azagahunda bubaka inzu geretse ku mihanda minini ku buryo zigirana isano mu mboni y'ahazaza ya kure, azasubiramo masangano y'imihanda ngo avanweho uruvunganzoka rw'imodoka ndetse n'inzira z'abanyamaguru zisimbuzwa amatema aca hasi cyangwa hejuru y'imihanda, mu mutekano n'amakuru azashyira ikigega gitsura imirimo no gutsura umurimo w'itangazamakuru ku buryo bwihariye ngo ukorwe kinyamwuga mu ngabo z'igihugu, azahamahugurwa rwa gisirikare urubyiruko rwose rurangije amashuri yisumbuye amezi atandatu cyangwa se umwaka muri Minisiteri y'Ubutabera, azategura ikirego ku bihugu byatubye amateka y'u Rwanda kugeza abayeho Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, azategeka Leta gutanga ikiruhuko umuntu wese uzafungwa by'agateganyo igihe kirenze igiteganywa n'amategeko muri Minisiteri y'Umurimo n'Imibereho y'Abaturage, azabisikanya amasaha yo gutangira no kurangiza imirimo mu rwego rwo gukoresha neza imihanda, azashingira amategeko agenga umurimo ku isaha aho kubara umunsi, abakoresha bagahemba amasaha y'umurengera kandi bagaca umuco w'ibirarane mu guhemba abakozi, azakora kuri buri mu musanzu wa 3% ajya mu isanduku ya mituweli iyo gutabara n'iy'ubushomeri, azashyiraho serivisi ifasha abaturage gushaka no gutanga imirimo muri buri murenge, iyo serivisi kanagenzura imisaruro y'abaturage ishingirwaho gusoresha abashoboye no gufasha abatabishoboye mu butegetsi bw'igihugu n'uruhare rw'abaturage, azavuga itegeko rigenga imitorere y'abadepite bakiyamamaza ku mazina yabo kandi mu turere bakomokamo, ikicho cy'abagore kikavanwaho bagasimbuzwa no kugena bakanda b'igitsina byombi buri gihe, hagashyirwaho intebe ebyiri z'abanyarwanda bo mu mahanga, urubyiruko n'abafite ubumuga bikagumaho bose hamwe baka 65 aho kuba 80, azongera ubushobozi umuyobozi w'umudugudu agahembwa nk'umukozi wa Leta, akavanwaho ingengo y'imari ijya ku kagari, azatangira itorero ry'umudugudu abaturage bagatarama rimwe mu kwezi, bagahabwa uburere mboneragihugu bakanaganira ku bibazo byabo, bagahiga bagahigura buri gihembwe mu rubyiruko siporo n'ikoranabuhanga, azashyira ingengo y'imikino mu murenge aya nayo ikipe y'igihugu ishingiye, akazanahindura izina ry'ikipe y'igihugu Amavubi agashaka irindi rikomeye, azatsura imenyereza murimo kampani ihaye stage urubyiruko ikagabanyirizwa imisoro igihe kingana n'icyo yamuhaye iyo stage, ikoranabuhanga rizagenzura imirimo yose anoza umurimo ahereye ku bwubatsi, abafundi bose bagahugurwa ngo bubake ibiramba muri Minisiteri y'Umuco n'Ubumwe bw'Abanyarwanda, azategura amaseru kiramuco y'amahoro aho imyimerere gakondo itandukanye y'u Rwanda n'indi ya Nyafurika izajyiba buri mwaka, azigisha umuco wo gukoresha igihe no gukorera ku gihe, azakangurira Abanyarwanda ko gusimburanya ubuyobozi muri demokarasi bifitiye umumaro igihugu, azakangurira Abanyarwanda bo mu mahanga gukunda igihugu no kubegera, azanagira uruhare mu gushyira mu bikorwa igitekerezo cy'umwe Nyafurika kimaze imyaka 200, akazatanga uburyo Leta Zunze Ubumwe Nyafurika zavuka kugira ngo Abanyafurika bugire ishingiro iganisha ku itegeko nshinga rimwe, ku mutwe w'ingabo umwe, ubutabera bumwe, ububanyi n'amahanga n'ubukungu bumwe. Nibitwa garuka kuri Philippe Mpayimana, mwakoze kumva iki kiganiro.